Nongeye kubaha ikaze inshuti bavandimwe dukurikira kuri umuyoboro wa Oasis Official Rwanda. Akanya rero tugarutse nanone mu kiganiro kugira ngo tubaganirize ku bijyanye n'amategeko, ariko turibanda kuri sheke itazigamiwe. Sheke itazigamiwe burya cyangwa se kuri sheke itazigamiwe igengwa n'amategeko kandi birahanirwa, ni icyaha. Reka rero tubiganireho mu buryo buvuganaguye, ariko tunajya n'inama, tugira n'abantu inama kwirinda gutanga sheke itazigamiye, kuko ari icyaha gihanirwa kandi kigira ingaruka zikomeye cyane mu buzima cyane bw'ubukungu, kuko gutanga sheke itazigamiye bitangirwa ibihano bikomeye cyane, haba ku rwego rwo gukurikirana icyaha cyakozwe ndetse no mu rwego rw'ubukungu, mu buryo ukoresha umutungo wawe w'amafaranga, mu buryo ukorana n'amabanki, bikugiraho ingaruka zikomeye cyane. Ni rya rero sheke yitwa ko ari sheke itazigamiye. Sheke itazigamiye ni igihe watanze sheke ukayiha umuntu wagiye kubikuza amafaranga, ariko mu gihe cyose yari gifite agaciro, ayo mafaranga akaba atarari kuri konti yawe. Icyo gihe uba utanze sheke itazigamiye, uba ukoze icyaha mu rwego rw'ubukungu ndetse no mu rwego rw'ibyaha mu mategeko mpanabyaha. Rwose ubikurikiranwaho, ushobora kujyana ku gifungo mu gihe nyine bigaragara ko wabikoze ubigambiriye, uretse ko uko wabikora kose ugomba kubanza kumenya ngo sheke ngiye gutanga mfite amafaranga kuri banki. Icyo nicyo cya mbere ugomba kumenya. Atari ibyo umunsi wose wayitanga uzi ko udafite amafaranga kuri banki, uba witize mu kibazo gikomeye cyane cy'uko uzakurikiranwa kandi ukazahabwa ibihano na BNR, kuko ibihano by'ubukungu cyangwa se ibihano bijyanye no gukoresha umutungo ku mabanki bihabwa na BNR, turaza kubireba. Ikindi ni igihe watanze sheke yitwa ko itazigamiye mu gihe wayitanze kuri konti ifunze. Igihe konti niba yari ifunze ugatanga sheke, icyo gihe nayo izafatwa nka sheke yatanzwe itazigamiye, kuko muri make niba konti yari ifunze ugatanga sheke, wabikoze ubizi, ubigambiriye, ugamije gukora umuntu ikosa ry'uburiganya ryo kumwizeza amafaranga kandi utayafite, cyangwa ryo guhabwa ikintu gihwanye n'amafaranga kandi utazashobora kwishyura. Icyo gihe rero ubikurikiranwaho kandi ukabihanirwa. Hariho no kuba udafite amafaranga ahagije kuri konti yawe, utanze sheke ariko uzi neza ko nta mafaranga ahagije ariho kandi ubikoze ubizi, kuko ntushobora kubikora utabizi. Uramutse ubizi rero bikagaragara ko wabikoze ubigambiriye, nabyo bigahindura icyaha kizaguha ibihano, haba ibitangwa na BNR cyangwa se ibitangwa n'inzego zikurikirana ibyaha. Rero gutanga sheke bigomba gusaba gutekereza cyane, cyangwa ukabikora mu bundi buryo, ariko ntutange sheke itazigamiye, kuko abenshi rwose byaraboretse, abenshi byabateye ibibazo bikomeye, ku buryo usanga nko mu bihano BNR itanga, ntabwo uba wemerewe kongera guhabwa inguzanyo muri banki. Ntabwo uba wemerewe kongera gutanga sheke, kuko guhera icyo gihe watanze sheke itazigamiye ntiwemerewe kongera gutanga sheke, kuko hari igihe usabwa no gutanga udutabo twa sheke twose wari ufite kugira ngo uzongere guhabwa kandi nyuma ari uko wamaze kuba umuntu w'inyangamugayo. Hari igihe nta nubwo ushobora gusaba kandi gatabo ka sheke ngo ugahabwe, ntushobora gufungura konti cyangwa bishoboke. Urumva ko rero gutanga sheke itazigamiye bigira ibihano bikomeye cyane kandi bizahaza cyane imitungire yawe y'amafaranga, kuko niba utagikorana na banki, ukaba utemerewe gufungura konti, ukaba utemerewe gutanga sheke, ukaba utemerewe guhabwa akandi gatabo ka sheke, ukaba ugomba gusubiza udutabo twose twa sheke wari ufite. Kandi ibyo byose bikorwa mu banki yose n'ibigo by'imari. Uba uzitiwe mu bigo byose by'imari, amabanki n'ibigo by'imari. Urumva ko imishinga yawe byanze bikunze irahagarara igasubira inyuma, niyo batagufunga icyo gihano kiba gikomeye cyane. Rero icyiza ni ukwirinda gutanga sheke itazigamiye ubizi neza ugiye kuyitanga. Hari n'ababikora babiziranyeho n'abo bagiye kuziha. Ibyo rero nabyo bishobora kubyara ibyaha kuri bombi. Bishobora kubyara ibyaha kuri bombi iyo babikoze bombi babizi ko zitazigamiye.
hari n'ababikora birakorwa cyane, ariko turabagira inama yo kubyirinda kuko bigira ingaruka mbi cyane ku babikoze. Bigira ingaruka mbi cyane ku babikoze kuko ntawamenya ejo bishobora kuba ibindi, ugasanga amafaranga urayabuze, wari uzi ko uzayabona bikanga, ugasanga ugiye muri bya bibazo nyine byose. Tubagira inama rero yo kwirinda gutanga sheki zitazigamiye, kuko bigira ibihano bikomeye, haba mu rwego rw'ubukungu ndetse no mu rwego rwo gukurikirana ibyaha. Icyaha gikurikiranwaho kandi ukagihanirwa mu buryo bukomeye cyane. Hari ibihano byinshi rero nk'uko twabivuze bishobora gutangwa mu gihe runaka, ndetse yisubiriye bya bihano birikuba, yisubiriye gutanga sheki itazigamiye bya bihano birikuba. Ariko hari n'uburyo bishobora kuvanwaho. Iyo ugaragaza ko ugomba kugaragaza icyemezo cy'uko sheki zose watanze zitazigamiye wamaze kuzishyura kugira ngo uzakurirweho bya bihano. Hari ukugaragaza urwandiko rutanzwe n'urwego rw'ubushinjacyaha rugaragaza ko umuntu atagikurikiranwe. Hari no kwishyura 20% y'umubare w'amafaranga wanditse kuri buri sheki itazigamiye. Ubwo ni mu rugendo rwo kugira ngo bazawukurireho ibihano. Hari no kurangiza igihe ibihano bimara. Niba igihe ibihano bimara byararangije igihe bitewe n'amategeko, ushobora kugukuriraho ibihano wari warahawe. Mu by'ukuri rero mu magambo makeya, abantu benshi bakunda kubikora bazi ko bari kwirengera ariko bagiye kwiroha. Inama rero twajya cyangwa inama twabagira, kuko ari ikintu gihanwa n'amategeko ariko abantu boroshye cyane, kandi ubona ko abantu bagenda bikurikiranwa ari benshi, inama twajya ni ukwirinda gutanga sheki itazigamiye, cyangwa kuko sheki itazigamiye uzi neza ko nta mafaranga ari kuri konti yawe, warangiza ugatanga sheki, icyo gihe uba wiboshye, kuko niyo ugize impamvu zituma utabasha gushyira amafaranga kuri ya konti yawe, ibibazo nyine ubyihamagariye. Rero bavandimwe, turabashishikariza kwirinda gukora iki cyaha cyangwa se kugikoreshwa, kuko hariho umuntu ubwira ati hoya mfitiye umwenda ariko myihera sheke nta kibazo, ariko nta zindi mpuhwe. We aba azi neza ko umunsi utazashobora kwishyura azakujyana mu rukiko, azakujyana kuri RIB ugakurikiranwa, ugafungwa. Iyo yamaze guterwaho kashe na banki igaragaza ko iyo sheki itazigamiye, bahita bohereza muri BNR iguha bya bihano byose twavuze hejuru. Urumva ko ni ibintu bishobora kuguteza ibibazo. Rero mwirinde abantu bababwira ngo nta kibazo, ko ari igihe utazi ko binahanirwa, ariko ndatekereza ko nta muntu ufite ubushobozi bwo gutunga amafaranga watanga sheki utazi ko uyitanga nta mafaranga ufite, bishobora kuba ari icyaha. Rero abantu bakunda kubikoresha bafata imyenda, wa mwenda ufashe ukawutanga kuri sheke, bavuga ngo nishyuye sheke, bagategereza igihe runaka izagera. Ariko cya gihe iyo kigeze, ese ubwirwa n'iki ko umuntu uwaye iyo sheke uri bumwizere ku buryo utamara kuva aho ngaho agahita yijyana kuri banki ntacyo yitayeho? Rero haraza kubaho kwirinda kwizera ibyo bintu, ko niba utanze sheke ufite umutekano, nta mutekano muke ufite mu gihe utanze sheke itazigamiye. Kuba uyihaye umuntu akaba akwisheje ko nta kibazo azajyaho icyo gihe, ariko nawe nta cyizere ufite cy'uko amafaranga ushobora kuba afite kuri konti nk'uko twabivuze. Muri makeya, gutanga sheke itazigamiye ni ukwihamagarira ibyago, kandi ibyago ku buryo bubiri: uraza gufungwa cyangwa se gukurikiranwa n'inzego zigenza ibyaha, bihanirwe, ariko uraza no guhanwa mu buryo bw'ubukungu. Tekereza rero kubaho udashobora gusaba inguzanyo, udashobora gusaba agatabo ka sheke, udashobora gufungura konti nshya mu kigo icyo ari cyo cyose, no kugira ngo bazajye kubikuraho hari ibindi bintu ugomba kwishyura, hari izindi raporo ugomba guhabwa. Ku buryo rero icyiza, nubwo akenshi abantu babikora basumbirijwe, ariko umuntu yareba ubundi buryo, cyangwa se abantu bakabigira akamenyero bakumva ko ntacyo bitwaye, ariko umunsi biba bizahinduka bizaguteza ikibazo. Reka mbashimire rero, kandi nizera ko ikiganiro tugiranye ari cyo kibibukije
kuko hari ushobora kuba musanzwe mubizi, ariko ndagira ngo mbibutse ko ari ikibazo gikomeye cyane. Sheke itazigamiye ni ikintu gikomeye cyane ko kimunga ubukungu, cyangiza ubukungu bw'igihugu mu bihugu byose. Iyo utanze sheke itazigamiye uba uhaye umuntu amafaranga, aba azi ko umuhaye amafaranga, ariko umuhaye umuyaga nta kintu kirimo. Wa muntu rero uhombeje nawe ubwawe uhomba, urumva ko bimunga ubukungu bwawe n'ubw'igihugu. Ariyo mpamvu ubona ko ibihugu bibiha imbaraga, bibishyiramo ingufu nyinshi no kubihanira kugira ngo abantu babigabanye, kuko bidahaniwe abantu bajya bahabwa nyine ibicupuri bya sheke, ugasanga bagize ibibazo mu mibereho yabo ya buri munsi. Bityo rero nkaba ntekereza ko ikiganiro tugiranye cyangwa mbagejejeho ni gitoya cyane, ariko kirabibutsa cyangwa se kirabakebura ko ikintu cyitwa sheke itazigamiye ari ikintu gikomeye cyane, cyangiza imibereho y'umuntu, bityo ko umuntu yabyirinda kubikora abizi kandi abishaka. Kandi n'uwihabwa nawe amenye ko bishobora kumubera icyaha bigaragaye ko yari abizi neza ko yahawe sheke itazigamiye. Ndabashimiye cyane rero, mukomeze mugire ibihe byiza.